watu prezida wa baruda na baruda kasinda kushuhuje ngushimira imirimo rwose y'ubudahangarwa y'intashyikirwa ukomeje gukora kandi wiyemeje gukorera abanyarwanda utavanguye niyo mpamvu izina ryawe nta muntu ni izina ry'intashyikirwa nta muntu wahangara kukuvuga nabi kubera ubutwari bwawe no kuba warabanje gutanga icyerekezo cy'umuyobozi mwiza hari amakuru muri kino gitondo yuko abayobozi b'amagereza baba batangiye kumanika amaboko kuko iyo bemera gushyira ahagaragara listi y'abafungwa bagiye bicwa rubozo ndetse bagakora video z'ukuntu bamwe bagiye bicwa bagaragaza ko bitakagombye kwitirirwa abashinzwe amagereza ahubwo byagombye kwitirirwa abayobozi ba government bo babaga batanze order yuko izo mfungwa zicirwa muri ubwo buryo rero ni buryo bwo kugira ngo dusabe n'abandi bantu bose bari mu nzego zitandukanye aho bishoboka ko murukora ubuzima bwa bagenzi banyu mubikorere inyungu z'igihugu cyose mubikorere abanyarwanda bene wanyu mwitandukanye n'aka gatsiko k'amabandi n'inyungu zako mushyira hanze ukuri kwibibera iyo ngiyo aho rubanda itagera n'uduhaya ka audio uduhaya ka video utanze umufungwa hari amakuru muri kino gitondo yuko abayobozi b'amagereza atandukanye mu gihugu baba barimo kwegeranya amwe mu mavideo yitwa rubozo yagiye akorerwa abanyururu mu bihe bitandukanye yego birumvikana ubutumwa burumvikana buri kiriya cyane birumvikana niyo mpamvu abantu bose bagomba kwitwararika no kwitwara neza bagatanga ubutumwa bwose bukubiyemo amakuru yose bazi arimo ndiba y'imitima yabo kwicirwa muri gereza gukorerwa ubuhotozi gukorerwa uburyo butandukanye bwa toca ndetse benshi bikabaviramo no kwitaba imana ibyo byose nyuma yaho mukuru barafinda ukuri kugiye kugaragara kujya hanze kukavugwa bakayasakaza none n'abandi bose hanze bakayamenya kugira ngo hagire umwanzuro w'icyakorwa n'icyemezo cyafatwa nyuma y'ibyo byose ni muri urwo rwego nabyo byazabarurwa mu murongo w'ubutwari umuntu yagendaga agira ku giti cye cyangwa ari nk'itsinda rikabikora byabara akarusho bamwe mu bayobozi b'amagereza baba batangiye kumanika amaboko kuko ni muri urwo rwego rero twazabashimira cyane ku bwitange bwabo nabo abashoboye kubikora abazashobora kubikora naho ku bandi bazakomeza kwihagararaho nk'abihagarika ku nzira abo bazagawa cyane kubera ubugwari bwabo bw'ubudasa bwabo bityo rero Imana irakubwira menya ubwenge kare n'ububura nzakureka nibatamenya ubwenge kare ngo bagaragaze bahishure bafindure natwe tubafindureho ibibi bikorerwa abanyururu mu Rwanda n'abandi baturage muri rubanda hanze imbere mu gihugu no kubega mpuzamahanga ntabwo bizabagwa naheza kandi aribo iyo bemera gushyira ahagaragara listi y'abafungwa bagiye bicwa rubozo ndetse bagakora video z'ukuntu bamwe bagiye bicwa bagaragaza ko bitakagombye kwitirirwa abashinzwe amagereza ahubwo byagombye kwitirirwa abayobozi ba government bo bari bari mu mitambo yabyo aribo bari babizi neza aribo bari bazi n'ababikora n'abagomba kubikorerwa ku rutonde rwabaga rwatondekanyijwe bityo rero bive hasi bive inyuma bive muzindi muzingo babitangaze babigaragaze badushikirize raporo z'abo bahohoteye barenganyije barimo kurenganya n'abo bafitiye raporo kuzarenganya no gushimuta no kwitsa no gukubita no kumugaza no gutorongeza mu mahanga ibyo byose babishira habona nibyo bizababera gakiza haba imbere y'abantu n'imbere ya Yesu Kristo na Nabi Muhammad na Buddha naho kuzindi mpamvu zose bazabara vomesheje igitebo cyangwa icibo nyakibo naho ibindi byose basa nkaho bavomesha urutaro ndakurahiye naho nibakomeza guhishira ukuri ko kuzabafindura kandi kuzabahishura guhishure nibyo bakoze byose mirena mirere turi mu gihe cya .com aho bakora ibintu bibwira ngo babikoranye ubwenge kandi hejuru y'ubwenge bwabo habaye ubwenge bw'Uwiteka kuko niwe mugenga wa byose ureberera bemerwa n'abitemerwa muri iyo community bityo rero Imana iravuga bose n'abanjye ntavangurira ryose murakoze cyane kandi mukomere kandi mukomereza aho kubatahura no kubafindura.
bo babaga batanze order yuko izo mfungwa zicirwa muri ubwo buryo. Rero ni buryo bwo kugira ngo dusabe n'abandi bantu bose bari mu nzego zitandukanye aho bishoboka ko murukora ubuzima bwa bagenzi banyu mu bikorere inyungu z'igihugu cyose, mu bikorere abanyarwanda bene wanyu, mwitandukanye n'aka gatsiko k'amabandi n'inyungu zako, mushyira hanze ukuri kwibibera iyo ngiyo aho rubanda itagera. N'uduhaye aka audio, uduhaye aka video, utanze umufungwa umukuru wacu president w'abaruda n'abaruda kasi ndagushuhuje ngushimira imirimo rwose y'ubudahangarwa y'intashyikirwa ukomeje gukora kandi wiyemeje gukorera abanyarwanda utavanguye. Ni nayo mpamvu izina ryawe nta muntu ni izina ry'intashyikirwa nta muntu wahangara kukuvuga nabi kubera ubutwari bwawe no kuba warabanje gutanga icyerekezo cy'umuyobozi mwiza. Murakoze cyane ku bw'ayo makuru, mukomeze muyatare kweri kweri hirya hino mu gihugu hose no ku isi yose uko bihagaze. Katwakire n'abandi, namwe mwegere mikoro, mufate mikoro. Aramutse neza, mukomere cyane. Alo aramutse neza, mukomere cyane. Uyu ni umuruda mukuru perezida wa ruda mu Rwanda hose. Ni umuruda mukuru barasinda Sechikubo Fred. Sechikubo, mwaramutse neza? Yego twaramutse, mukomere cyane. Nguge neza? Yego twese hamwe. Yego twese. Niyo nimero yanyu? Yego. Okay, nziza cyane. Yego. Turahari rwose, twe nta mpungenge dufite, turahari. Yego. Sawa. Yego namwe. Mu gihe uwo tumaze kumwakira no kumva igitekerezo cye n'icyifuzo cye, katuze tuakire n'undi. Namwe mwegere mikoro, ijambo ni iryanyu. Mwakire mikoro za Ruda, muvugireho ijambo rigere ku isi yose. Yego. Yego. Mukomere cyane. Biri connectinga, iyo biri kuri nuza bishobora kwisubizaho cyangwa bitakwisubizaho bigatangira bundi bushashe. Yego. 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 Urumva Visit Rwanda igomba kuba ari y'u Rwanda y'igihugu, ntigomba kuba iy'abefuperi Inkotanyi gusa. Kirazira igomba kuba ari bigomba kuba ari iya y'igihugu, ntigomba kuba iy'agatsiko k'abantu runaka. Ntabwo igomba kuba ngo ni Ruda gutya tuharanira inyungu z'igihugu, nabaho ibyo kugenda bitwaza ishaka ryo rivaho ariko igihugu kigumaho. Bityo rero ni muri urwo rwego uwo muryango FPR Inkotanyi wo ibirego bawurega babirega, wo ntibabirega u Rwanda kuko ruzakomeza ruhu rwere, kuko bo bakoze ibyaha bitwaje ko ari abategetsi b'FPR Inkotanyi. Naho Ruda yo igenda tusobanura neza ko twe tuzayobora manda imwe y'imyaka itanu, tukagenda tukashyiraho ihererekanya bubasha, igihugu kikahererekanwa gusa ariko tutakigeza akarima kacu.
ese mubonye nk'intambara mubona izarangira da yingiye no kuvuga harimo buryo bubiri bwo kwirangiza mu buryo bwa diplomasi tukamanuka Arusha kabiri National Constitutional Concordance masezerano ya Arusha kabiri kuka ya mbere yari hagati ya FPL Inkotanyi na Habyarimana yateberezwemo ayo aburizwamo baramumanura mu ndege ubwo biramfirimirizinga ariko ubu ni Abaruda na FPL Inkotanyi tugomba kumanukana Arusha n'abanyapolitiki bandi bose bari imbere mu gihugu n'abari muri diaspora bakamanuka abitwanze intwaro bamuke baba FPL Inkotanyi bari mu gihugu n'abari mu mahanga nabo bakamanuka Arusha nono imiryango itagengwa na leta yose ikamanuka Arusha nono umuryango w'abibumbye n'akanama k'amahoro ku isi Security Council na European Union na African Union na East African Community International Human Rights na komoni uwerese muri rusange nayo ikamanuka ubwo tugashyiraho itegeko nshinga rimwe rihuriweho n'abanyarwanda bose tugashyiraho itegeko nshinga rimwe rihuriweho na bose none tugashyiraho inzibacyuho y'abanyarwanda ihuriwe na bose nkayiyobora imyaka itanu itanu yavaho hakakurikiraho amatora ayo matora nkayiyobora imyaka itanu hagakurikiraho birumvikana amatora rusange ya buri muntu uzajya uyobora imyaka itanu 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 urumva tuzashyiraho leta y'inzibacyuho nyiyobora imyaka itanu hakurikireho amatora ayo matora havemo perezida nyaperezida nuko nguko tuzarangiza ibi bibazo byose byo muri aka karere k'ibiyaga bigari Nonese ngo ku muntu yego ku muntu uvuye ati ngo barasinda bari bafite paranoia disorder yego Ndolumaye wabungabo ku abandi babandi bamukeba batu wamusubiza yigeze atwarwa n'umuryango we yigeze atwarwa n'abana be n'umugore n'imiryango yo ku ruhande rwa First Lady no ku ruhande rw'imiryango avukamo yatwawe n'abaruda yatwaweyo n'abaturanyi be bishuti ze yatwaye weyo nande na mukeba ibyo se birumvikana birasobanutse bari bazi ko bitazashoboka bari bazi ko bitazasohora ngo nutagira ubwenge ahita amenya ko harimo akarengane k'ibihekane ihohoterwa nakorewe nk'uko abayahudi bayihohoterwaga n'abanazi abayahudi n'inshuti zabo zaterwaga inshinge n'abanazi ba Hitleri n'inshuti zabo urumva babateraga inshinge ubwo abanazi bateraga inshinge abayahudi bavuga ko barwaye babahohotera bwari uburyo bwo kubikiza mu mirongo ya politike mu Budage n'ahandi hose ku isi aba FPL Inkotanyi nibyo badukanye nibyo bankoze nibyo bakora n'abandi bashimutiyeyo n'abavugizi ba Ruda nabo muri iyi minsi nibwo bakimara kuvayo urumva ni ukuturonda ibyo byose uzabisanga no kuri network kuri YouTube nibwo bakimara kuvayo nabo batangiye gutanga ibirego ku isi bari bazi ko bitazashoboka bari bazi ko bitazasohora ariko Imana irabikoze yari irahiye iti dore nacyo uzabandi mu ruhande rwawe ibiguteye ubwoba byose izabyubika n'Imana itabesha ubuse mwana barasinda mubasha gusinzira nta mutima ufashe kubera nta kibazo mu mubiri twagiraga tutari turwaye
twe baraturuze baduteye uburozi mu mubiri wacu tutari dusanganywe urumva turaribwa ribwa mu ngingo zikaturya mu nkokora mu bitugu mu rukenyerero mu mavi mu bworo bw'ibirenge mu biganza murutirigongo hose no mu misokoro y'amaboko n'amaguru noneho hose hose tukagenda tugugunwa binatugugunwa cyane urumva uburozi baduteye buriya Hitileri yateraga mu Bayahudi Hitileri n'abanazi biwe bateraga mu Bayahudi nanjye nk'umunyapolitike mwiza n'abanyapolitike banjye urumva nibyo baduteye babigambiriye kandi turi ba mukeba babo tutafitanye isano tutari abefuperi nkotanyi twe turi abaruda urumva ibyo ni ibintu birasobanutse babikoze nkana kuturuga nkana no kudushimuta saa tanu n'igice z'ijoro ni ikimenyetso kikwereka ko batinye no kuhasesekara ku manywa kuko abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga mu twari kubahagurukira n'imbaraga zose no tukanabafatira kuri tere tukabafatana igihanga ntibari kuduceka n'imyigaragambye kaba yahera mu gihugu hose gakongera none tukabafata mbiri abisha bicaye bana bicaye bicaye n'icyo wacyose kwa farao ibiduteye ubwoba byose cyane ubwoba ntibibaho munyakuri ahora ari mukuri kwe ntabwo umunyakuri atinye umunyakinyoma ntibibaho batugirira nabi se bashobora gukandiraho ntibibaho kandi twaravuze twese hamwe ngo neva egeyini bangirira nabi bashingiye ku ki twe ntitufite gahunda yo kubagirira nabi turababwira tumanuka arusha dushyireho leta ihuriweho n'abanyarwanda bose na FPR barimo noneho dushyireho leta ihuriweho n'abanyarwanda bose nabo barimo urumva twe nta gahunda yo kubagirira nabi dufite bamanuka arusha dukemura ibibazo mu nzira y'amahoro badategereje chapter 7 sakara neza mu miryango cyane indwara z'ibyorezo zose cyane ibisuma tudatera imbere cyane chapter 7 ni iyihe chapter 7 ni icyemezo cy'umuryango w'abibumbye mwakiri yureba kiri kurebera muri Ukraine cyabereye muri Iraq cyabereye muri Libya cyabereye kwa Mobutu icyo ureba cyabereye i Rwanda muri 90 ni ukuvuga baba baragiye bafata ibyemezo ngo icyo gihugu kimaze kurambirana mu buryo ubu na buriya iyo leta igomba kuvaho byanga bikunda byanga binoga mu nzira zose izishoboka n'izidashoboka sakara neza mu miryango cyane indwara z'ibyorezo zose cyane ibisuma tudatera imbere cyane chapter 7 ni ubwo buryo izamu chapter 6 ni arusha ubwo ni ukuvuga mu chapters zindi n'iz'amahoro tuba tubabwira bamanuka arusha kabiri kuko turi abanyapolitike beza b'amahoro dukemure ibibazo amadidane yose ya politike turushire hamwe tuvuge rumwe uko ni igihugu cyayoborwamo n'abanyapolitike bose bari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga n'abitwaza intwaro bamukeba bari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga tubikemure burundu duce uri munsi ziri hanze mu mahanga hose n'iziri imbere mu gihugu tuzisubize mu byazo tukureho n'ibibagora imisoro ku butaka tuyikureho n'imisoro ku mazu tuyikureho n'abakene badafite igishoro cya miliyoni 6 tubakurire imisoro none impamvu 200 tuzishyire mu bikorwa za ruda ikibazo kirangire igitugu n'igitoza mu Rwanda n'ikandamiza tubishyire hihereze sakara neza mu miryango cyane indwara z'ibyorezo zose cyane ibisuma tudatera imbere cyane
urumva kuzizuka kwabo hakiri kare kandi kumenya ubwenge ku biturutse ku Uwiteka niko kuzizuka uzizuka kumenya ibyo Uwiteka asaba ibyo Uwiteka yishimira nibyo byatuma bibabera agakiza ubwo rero bakwemera hakiri kare batananije batatunanije batinanije batigoye tukamanuka arusha kabiri tugakemura ibibazo byugariza abanyarwanda bose n'akarere k'ibiyaga bigari dutuyemo na Afurika n'isi yose umutekano muke iryo shimuta rya hato na hato n'ifungwa ryose n'amagereza tubirangize dushyireho insimbura gifungo abantu bajye bakora insimbura gifungo bitahira mu ngo zabo amahoro ahinde muri ubwo buryo naho ibyabo batekereza no kugondera ibyo bigeze igihe ko byajya hakadomo tukabisezerera bikaba bye bye nyakatsi iyo mitegekere cyo igihe nicyo nababwira amaboko yawe abiremere chapter 7 tujuru uyitsinda nuba atari muri leta leta nta na rimwe yigeze itsinda ho chapter 7 itsindwa na opposition niko birangira bimeze buri gihe kuko birangira kubera isi yose iba yarabahagurukiye ntaho bajya kwihisha nta n'uwabaha ibikoresho nta n'uwabaha sapoti yaba internal sapoti cyangwa external sapoti bafatwa mpiri babahigwa mpiri kubera ibyaha baba baragiye bakora imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga Chise imitego y'umwanzi kuyu busa Ndumva confidence muzifite cyane Jana bafite naho umukecuruje kaje kumwakira Sawa Ndaza kwavugisha mukanya Yego mudusohoreze cyane Murakoze cyane Namwe murakoze cyane Namwe mwegere mikoro mwakire ijambo ni iryanyu Yego muraho neza Alo Yego muraho neza Muraho Mukomere cyane dukomerane twese hamwe ntihakomere umwe ngo abandi basigare badakomeye ni bibi cyane Kabisa Yego mukecuru ameze ate n'abandi bose Mukecuru ameze neza Yego Bose bameze neza nta kibazo Yego birumvikanye Mukecuru yaragiye gusenga birumvikana abantu baba kubota amavi cyane bari bazi ko bitazashoboka ariko Imana irabikoze yari irahiye iti bari bazi ko tugiye kumwara ariko ntibyakunda isengesho rirayoboye kandi numa inyabugingo itura mu itongo ry'uyihiga nikabisa yego nani maze iminsi bakurikirana maze igihe ukurikirana ndabizi ndakuruza wagira ngo nawe uhagaze ikiramuruza aho byose ubiruzi kabisa ndakunaje bandi updated bora updated sinakubwira gatwe tuba turi kuri satelite tuba turi ku mirongo nyayo ni byiza gukurikira kuko iyo udakurikiye urasigara
kabisa. Ndikurikiye uhita ari ibintu ugenda wunguka kuri iyi si utabaguzi bikurusha imyaka bikurusha ubushobozi utafitemo ubunararibonye ariko ubunararibonye experience ikura nk'uko umwana akura kuva mu iterura eyo umuntu ugasanga nawe agize ubunararibonye mu bintu runaka kubera ikusanyamakuru ry'ibintu byose icyo gihe Uwiteka yakubaza ufite icyo nkukomereho yahera akagukomeraho yego yego muri ruda duhagaze ubwuma duhagaze ubumetarike tuba tuvuye mu nama y'abaruda ikanse y'abaruda ifata imyanzuro y'ibyemezo nakuka tubifatira ba mukeba bacu mu buryo ubona buriya kubera amahanga yose twagiye tuyandikira ibyaha bagiye bankorera dushobora kugaragaza ko badukoreye ibyaha dushobora kugaragaza ko twe turi abere bahereye badufungira amayira mu rugo badushimuta baturoga badutera ibishinge kandi tutarwaye tutari n'ababo ngo wenda turabe FPR inkotanyi ngo babone kutuvura ngo turarwaye turi ba mukeba baduteraga ibyo virusi mu mubiri bashaka iki ko turi abantu twishoboye ko twayo tugira ikibazo twari kwivura ubu urumva mukeba wawe agutwara ate ibintu nk'ibyo byose tuba tubisuzumira hamwe cyarimo kirazira kikaziririza narabiyamye ndababwira kirazira kikaziririza ntakwinzirira umuruda ntaguhohotera umuruda keretse nimba bashaka kuzahakura imbwa iryana bashaka kuzahakura umutimba uryana amateka yo niko akora buriya umuntu arakomeza agashotora undi buhoro buhoro ariko nyuma umuntu ni mugari iyo maze kumushotora ingero zifatika nyinshi icyo gihe tuba tumufatanya igihanga ntibimubuza gufata ibihano mu mbumbe kandi abamuhana bakihanukira bakihanukira ni muri urwo rwego rero nabonye muri esipe ejo bundi habaye mashi ya basikete ntabwo mwayikurikiye oya twari turi gukurikira imanza zabo bagiye batsindwa mu mahanga hose muri diaspora bagiye baregwamo nabo batanga ibirego bitandukanye imanza nyinshi barazitsinzwe no mu bufaransa barazitsindwa FPR inkotanyi bagenda batsindwa hose hose ku isi hose barimo bagenda batsindwa kweri kweri no mu Rwanda nyinshi barazitsinzwe mbese birimo kugenda ibyabo birangira birangira bari kurangira nk'uko nababwiye ko bazarangira nk'isabune nka bombo nka puje barimo kugenda barangira koko abisha icyane banabicyane nukwihamurari barebe ko bwacya kabiri ariko ntaho bari bari mu manegeka kabisa n'imbuzi ndembe nabo bagore n'abagabo abo batipe n'abatipete bararembye bamerewe nabi cyane kandi bazira ibyo bakoze bazira ingaruka z'ibyo bagiye batindamo bakora abo FPR inkotanyi bakorera abantu
ubutegetsi muhagaze bwuma. Duhagaze bwuma twe tuba tubakurikiranira hafi nka muko muganga akurikiranira hafi umurwayi bamukurikiranyeho ubwa uburwayi bwamurembeze natwe aba bamukeba bacu be hotel nkotayi tubakurikiranyeho kabisa ibyo badukorera byose bakorera na rubanda byose ibyaha byose bagenda baduhohotera bahohotera na rubanda babasoresha amasambu butaka babubasoresha ababubakuraho babatereza cyamunara ubutaka ya cyangwa amazu aho ufite ikibanza cyiza bakakigukuraho nk'aho ariho bahakwiriye bonyine wo utahakwiriye bityo byose byose tuba tugenda tubirye nyomeko bagenda bakora ibyaha bakorera rubanda ibyo byarakaze rubanda bose biyizira muri ruda na n'ubu barakiyizira kasofti niwe akabonye aho biyandikisha muri ruda Takarandezo mu miryango cyaha indwara z'ibyorezo zose cyaha ibituma tudatera imbere cyaha amaboko yawe abiremere uraza kukabona mukanya kuvuvuza iryo jambo kutarakabona soft iraza kukakugezaho kabisa satellite irakugezaho ka soft uraza kubibona yego yego amaboko yawe abiremere amahanga n'imbere mu gihugu bashyigikiye ruda ruda kuko ariza kuraho imisoro ku butaka bamukeba bacu bashizeho kandi bo ntibafite gahunda yo kuyikuraho kandi bibabaje rubanda mu bitagenda mu Rwanda icyo ni icya mbere amahanga ashyigikiye abaruda ashyigikiye opozisiyo kubera ko tugamije gukuraho imisoro no ku mazu kuko bibangamiye abaturage kugira ngo nibicururizwamo n'ababamo bishime bagire umunezero kuko na raporo zarasohotse ko abanyarwanda bafite umubabaro n'umunaniro wo mu bwonko ko barambiwe cyane kubera igitugu n'igituza n'ikandamiza ryabakoreweho igihe kirekire imyaka myinshi bafite umunaniro na International Human Rights na Human Watch barabyemeje n'umuryango w'abibumbye warabyemeje utarango mutinya yuko ashaka kuzaba nk'umunsi w'iruka buriya biramutse bikunama revuke amaboko yawe abiremere oya ubuse ninde wazana imeruka ibyo byari bya kera turi mu gihe .com wakora icyaha cya murya inyomeko n'abamukomokaho ubu ngubu twamaze kunonosora amategeko ni ukuvuga ukoze icyaha yari umubyeyi afite umwana ufite imyaka yo gufata irangamuntu yakatiwe igihano muri ruda cy'imyaka 200 bityo rero aho umubyeyi wagarukira agapfa umwana we wari ufite irangamuntu agikomerezaho bityo rero guca umuco wo kudahana mu Rwanda bityo rero umwana azajya yirinda gukora icyaha kugira ngo atazakora agateza ababyeyi be ibyaha kugira ngo nabo babizungure cyangwa umubyeyi azirinda gukora ibyaha kugira ngo bitarya inyomeka abana be batabizungura bityo rero twashyizeho amategeko akakaye cyane nta gutinya ni ukuvuga ufite ubwoba utinya yaheze mu nda mwa nyina yanze kuvuka twe twamise kamwe kandi twari gase ku ipasi shushe twiyemeze no gufata imboga mahembe amaboko yawe abiremere cyane twari turi kumwe yego yego kubera ndi mu bantu twagize amahirwe turabana yego yego mu bantu twari nagize amahirwe turabana turaganira twaganiriye byinshi cyane ibyo nza byose ndabyibuka yego yego gusa ndimo iyo ndebye nk'iyi filime yego
ifilme yo hari kote ebyiri yego ndaje ni ukuntu izarangira yego ariko nkagura cyane n'ikindi kibazo cy'ubwoba ubwoba ninde ubufite ubwoba yego ubwoba mvuga ati nawe muri parti politike ya FPR kubera ntabwo bafite ubwoba bwo kuvuga baravuga ati nituramuka tuvuze baratuhitana none akaza baruda bavuga ati ngo twebe ntabwo badufite ngo byose turabivuga ariko abo muri FPR barimo barabibona ariko ntibabivuge kubera bafite ubwoba Icyo kibazo ni uburyohe n'icyiza kirimo ubwenge n'ubumenyi n'ubushakashatsi n'ikoranabuhanga kibaze neza ni uburyohe bw'ibihekane koko urumva twe icyo dushinzwe kumaramo abantu no kubakuramo inyama y'ubwoba bagatinyuka bakabivuga bakatura ibitagenda mu Rwanda bakabivuga bamara kubivuga none iyo umaze kubivuga buriya uribohora naho iyo utabivuze ushobora kwitwa n'umunaniro wo mu bwonko ushobora kwitwa n'ubwigunge ukigunga wigunganye ibintu bitari byiza kandi abo FPR inkotanyi baje bibi na mabi ibyo bakoze ibyo banyuzemo ibyo bakoreshejwe bitari byiza n'ikiremwa muntu kitari gikwiriye gukora bityo rero reba nk'abashimutaga kuntera inshinge z'uburozi aho bagangamye hose mu mitima irabarya bahora batekereza uburyo imyaka 200 y'igihano cyo muri Ruda dutega izabafata banapfa abana babo bakayizungura urumva ntibaryama ngo basinzire baba umutima ubarya baba bahindukira no mu buriri ntibasinzira ntibaruhuka mu bwonko urumva abo FPR inkotanyi bafite umunaniro ukabije agakiza ni muri Ruda biyizire muri Ruda abeza muri Ruda hakiri kare badategereje filimbi ya nyuma abona bazakira agakiza kuko tuzavuga ko bihaniye mu ikubitiro ko nibyo bakoraga babikoreshwaga ku ngufu ku gahato ariko aho bamenyeye ko ari ibyaha bahita bijanduramo barabipakurura babavaho niyo waza wowe ukaba muri Ruda ukaguma uri no muri FPR unaduha n'amakuru y'ibigezweho nta kibazo ibyo nabyo ni ubundi butwari abo turabakira buri munsi bayizera muri Ruda abo tubabara nk'intwari ziyemeje kwipakurura n'abanyakibi n'abasekibi bakiyizera kuri kote y'uruhande rw'abademokurate bafite demokarasi yihuse bityo rero urumva bo twabashimira cyane kandi tuzahora tubashimira no mu bitabo by'amateka bazajyamo dore ikigo kirashitse imitego y'umwanzi kuri ubusa none se kiri kibazo bana perezida yego wakibaza nta kibazo ubu umubyeyi wawe uri muri FPR yego aramutse akubajije ati nkuko FPR yawe yatumye biga yego ikakugaburira yego ikaguha umutekano yego ikaguha gushyira umusaya yego ikaguha n'icyubahiro mu mahanga hose kubera ubu ngubu amahanga basigaye bubaha izina ry'u Rwanda kandi byose tubikesha muri FPR yego ibyo ngibyo nabyo murabinegereza mukavuga ati ni ubusa oya ibyo byari ku nyungu zabo nyine yo barimo guhanirwa ko basoresheje abaturage ubutaka n'amazu yabo bakabashimuta bakatwara abaturage kwa Kabuga kubafunga iwawa ni ukuvuga abara abaziranenge batabyitabiriye abo nta kibazo ariko turavuga bazasangwaho ibyaha byabo abafite ibyaha bakwemukira abanyarwanda buri munsi uko bukeye uko bwije abo ni ibibareba naho
Kubali ya banyo ngose ichanga chibyeza cha befuperi banyo ngutaga nguma na njine bamu gira onga vuba kubera atari nyina umwonsa yonke vuba kuko ibihe bizagera babasimbure baveho abefuperi nkotanyi ariko ntibababwiraga ko hazaza undi wabonsa ahubwo bari bazi ko nyina efuperi nkotanyi niwe uzakomeza akabonsa ntibarebye kure rero ngo barebe ko hari impinduka zishobora kuzaba efuperi kavaho reba nko mu mahanga hose efuperi imaze guseba imaze kwandikisha amazina mabi mu manzi ratsindwa mu gushimuta abantu ejo bundi wabonye Sergeant Robert Kabera baramushimuse Uganda birwana opposition baramubohora ubu baramurekuye baramufite mu Bugande bari bamubohoye bamushimuse barateshwa urumva kugenda bashimuta abantu mahanga bagenda baseba buri munsi dosiye ya rusesa bagina aho ibagejeje mu ngoto ni nawe yabategetse kugira ngo bamurekure nta mpaka batari yizera kumwitwarira urumva baramutse baje kumwitwarira byaba ari ibindi bibazo bikomeye cyane ntaho rero nta byishimo barimo banazibuye hejuru rizamuka mu byishimo ariko mu kumanuka bazaba bari mu kababaro mu munaniro ntashobora kugusobanurira mubi cyane kuko bitwaye nabi kandi bazazira imyitwarire mibi bitwayemo ariko abagize neza bazabishimirwa. Polisi goyi chirachise imitego y'umwanzi kuyu busa bari bazi ko tugiye kumwara ariko ntibyakunda amaniwe yibwiraga ko abayuda bafite ariko niyarasibanga isengesho rirayoboye kandi numa inyabugingo itura mu itongo ryuyihiga dore ikigo ikiracitse imitego y'umwanzi kuyu busa bari bazi ko tugiye kumwara ariko ntibyakunda amaniwe yibwiraga ko abayuda bafite ariko niyarasibanga isengesho rirayoboye kandi numa inyabugingo itura mu itongo ryuyihiga icyahe bana bicyahe icyahe nibyo wacyase kwa farawo ibiduteye ubwoba byose cyaha sakarande zo mu miryango cyaha indwara z'ibyorezo zose cyaha